Mudugudu yampaye inka rukuba nkuko warutwitse wa rwambaramo. Mudugudu sibyo bintu yabikora. Nge nta kintu nkora. Ubwo ngubwo nyine nibikunda nyine uzakimba. Igiki? Icyubahiro ko nzaba nakoze akazi gakomeye hanje. Naringize ngo hari ikindi. Oyo ugomba kukima uko nzaba nagikoreye. Gushaka ni byiza. Ariko kudashaka ngo bikaba byiza kurusha. Ariko wowe utegereze kuzashaka warazanye imvi zarabaye uruyendo ufite imyaka 50 hakajya indi 5 ugahita. Baraharira ariko mudugudu. Yem. Mudugudu. Kara. Muraho neza. Muraho neza. Mudugudu. Amakuru. Ni meza. Fonsi none uragenzwa n'ikira. Amahoro ntayo mudugudu. Ugi ngo umugabo Karote rwose arananiye mbese ndarambiwe rwose. Ndarambiwe pe. Ngo Fonsi ntasoni. Kuri uyu mudugudu tuzi neza ko Claude yitonda ahubwo niwe ho wamunaniye. Ariko mana yanjye abagabo bose nyundi bacura bose ni bamwe koko ni imwe. Umva reka mbanze nkubwire muyobozi mudugudu. Nje nta nubwo nitwa Fonsine nitwa Fofo. Uranyumva? Aha ndakumva mada harya ngo ni Fofo. Fofo nyine. Ngo mbwira iki kugenza atari ukuzana amahane kuri Claude. Umva ariko mudugudu uzi kugira umugabo yaba atabasha no kukugura icupa ariko waba umva naba nagize n'inshuti zanjye zamugurira iryo cupa da agashaka yuko turisangiye umva nkubwiye bakakugurira umva bakangurira nyine n'inzu no mu nzu yanjye agashaka kuyinsohora mani njye wayiyubakiye ubwo sibyo ni ibiki kubwizo mpamvu ndashaka yuko mumufunga cyo bamufunge. Claude n'ukuntu ari inyangamugayo. Mudugudu ndakumva komera mabenge. Alphonsine wananiye umugabo. Nje nitwa Fufu. Atansiyo kozongera kuvuga ngo Alphonsine. Ariko mama Gishongore cy'umugore rwose cyananiye umugabo. Yego ye. Ariko ubundi ubona uruhu. Maze rero mudugudu njye kukukubitira imbwa hano. Nje ndimbwa. Uri ikisi? Ubwo ndimbwa uri imbwa akazi nyine irarimo kira umugabo. Mu rugo rwanjye we. Aca we nje banyita amavengeance ko. Ako se muceceke mugabanya akavu. Nakuzana ikibazo. Niki kijama. Mva nje naguceka. Nje sinahise nkubomora. Nyamuneka nimuhave mutateza imirwano kwa mudugudu. Kamubwiza ukuri sibyo uyu ngo ni Fonsine ngo ni Fofo ibyo yize. Ariko nakugenda ko nitwa Fofo. Nje nagutera naguceka. Nagushwana gusa. Nakubise baruta wowe. Yewe